kare kare butaraca neza saa sita zitaragera imana rero yo idutabara idutabara ryari butaraca buja guca twatabawe bukeye utari watabarwa igisebo ntiwagikira buca bategereje naho weho wamaze gutabarwa Amen. Aleluya. Aleluya. Reka mbasabe mwicarire. Imana ibahe umugisha. Nejejwe no kuboneka mu iteraniro ry'abera. Nshimye Imana yangize uyu nguyu ndiwe. Ndashimira umushumba Bishop na madamu we. Bantekerejeho. Iki gihugu no hanze yacu. Dufite abavuga butumwa benshi ariko gutekereza kuri nyirapasika nyakubaho ikaze mu mpaye nanjye ndari kwifurije mu bwami bwo mwijuru sabi umugisha umuntu wese tugiye kubana muri riteraniro kumenyana namwe byambereye umugisha ntabwo ndicuza kuba naramenyanye namwe nukuri kandi ndi imbere y'Imana murakunditse utabakunda yaba ari kivume naguwe neza umunsi wa mbere menyana na mushumba naguwe neza kandi nyakubawa ibyo wamanuriye biri kugenda birasohora biri kugenda birasohora rwose ndibuka ko yamanuri ari kumbwira ngo abonye nuriye indege ubu mu mwanya arambwiye ngo n'ubundi hari urundi rugendo kandi ko ku rwo rugendo ndaruzi Imana yo mu ijuru igukomereza amaboko uracyari mu bashumba Imana igifite mu inyungu rwose mureke mbabwire Imana iguhe umugisha ndi hano yampanuriye imodoka bayinyuza no kuri YouTube mwarabibonye hanyuma yamamagaye mubwira ko ndi kuva i Rubavu mana we abarokore nicyo twibagiwe ubu mwanya mvuye gukora mitasiyo y'indi modoka Urumva rero mukozi w'Imana Imana igukomereza amaboko arahirwa bakugumyeho kuko bakuvuyeho bo bazakenera kongera kugaruka bitari gushoboka kuko mugiye kuba ku rusengero rw'icyitegererezo nge nabonaga uru rusengero rugiye kubakwa mu gihe gito cyane kuko nabonaga mwebwe mumeze nk'abashizeho fondasiyo ibindi byose bona bikozwe n'abaterankunga hakenewe fondasiyo yanyu gusa mugishyiramo fondasiyo mugishinga bya byuma nabonaga abaterankunga baje bari kubyigana ngo natwe mutadutanga umugisha ngo natwe mutadutanga umugisha ngo natwe mutadutanga umugisha numva ko Imana arimbwiye ngo bambwire ngo ndabazi ko ari bake ariko nzababyaza umusaruro haleluya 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 agiye kubaho korari kaze izwi ku rwego rwisi ntabwo ari ku rwego rw'igihugu izagitumirwa bavuge ngo ni korari yavuye mu Rwanda bavuge ngo yuriye indege himbazwa nyiri bihewe mana Israheli we
nabonaga mureke mbabwire nabonaga abantu benshi bari kwifuza kuza bakabwira mushuma ngo watwemerera ariko mbona abamunambye wabamugumyeho ngo bari kugenda basoroma imbuto abandi bari kwifuza ngo natwe tuze nuko babonaga imbuto abandi bari gusoroma munyemerere yerekwa muryandike numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mwamukumbi muto mwishimire ko so yiteguye kubaha ubwami Imana izanye abantu bakora protokole badahaswe abantu basemura badahaswe ko nabonaga abanyamahanga bazanye ubutumwa hano bamwe muri mwe bari gusemura mugiye kugira icyicaro ariko mana nabonaga ibiro biri mu kirere ibiro by'umushumba kabona muri kave hari mwana hanini ho gukora amasengesho bona hari n'ahandi hakorerwa manama numvijwe Imana rimbwiye ngo bambwirire ngo ntabwo mpamagara abantu bakomeye ahubwo nkomeza abona hamagaye uriya mukozi wawe wowe uri kwandika ugiye gucukura ubyumve cyane ndabona guri gucukura zahabu amabuye y'agaciro ugacukura ugacukura ukamera nk'umuntu uri gutiyura bivuze neza ukamera nk'umuntu uri gutiyura ngiye kubona mbona haje umuzungu ashatse kukubera umuteka mutwe iri yere kurizirikana noneho wa muzungu ashaka kukubera umuteka mutwe urangije ngo mbona uratekereje iyi tariki izi imbere yawe iyi tariki yiyandika imbere yawe wa muzungu numvise umuvugishe mu cyongereza uramubwira ngo wikwivanga mu mugisha wanjye uramubwira ngo narasense uvuga itariki uvuga uyu munsi uvuga uku kwezi n'uyu mwaka ngiye kubona mbona wa muzungu aravuze ngo yongo narinzi ngo ko ngo ngiye kukurya ngo none kumbi ngo uri umunyabwenge gutyo ya zahabu wayoye nkabona uri kugenda uhereza bamwe abantu bamwe ndi kubona hano barimo Imana irambwira ngo uri umugisha kuri benshi cyane kutagira umutima w'ubugugu kubera ko umunyamuhamagaro abera ikibazo batarahamagawe nizo ntambara wagiye urwana ariko humura izi umutima wawe izi ko nta mutima w'ubusambugira muraho kandi ubwo ngo ndi kwihuta we munyemerere nakire umukobwa wanjye waje umperekeje ndi gusaza rega harari umukobwa wanjye waje amperekeje ambwiye atumva rero mama ntabwo uragenda wenyine yaje amperekeje nahaguruka tere hareroye nuko bamwicaje inyuma rano umukobwa wanjye mperutse gushingira namubereye marene ubu ngo ni njyewe usigaye ngezweho ngo ni njyewe ngufite taye yo kwambarira abageni ngo ni njye uri kuryosha amafoto ubu ngo ni njye uri ku imundakandiyanamesiya
yabanye nanjye mu rugendo nk'uko umushumba bivuze nawe ifite urugendo rw'ivuga butumwa Imana yabanye nanjye Imana ihabwe icubahiro Amen munyemerere nibyo iyo mpeta wambaye mbonye hari inyamaswa ariri gushaka kuyigukuramo ariko nawe ubingwanyi urwana na ya nyamaswa birangiye inyamaswa ipfuye umurozi ukugendaho reka mpanure mpagaze ahera agiye gupfa utabagize mu ruhare agiye gupfa wowe utabigizemo uruhare kuko mbonye marayika afashe igipapuro umurozi yanditse ahita gica aragishwanyura arangije akubwira ngo ntiwongere kugira ubwoba ngo inzozi warose ngo ntiziguhangayikishe arangije akogeje mu ndashawe akozemwo umurimo ukomeye reka nkubwire uzi kuri nyina w'amahanga warubizi uzi kuri nyina utu twana tubiri mbonye dufite imisatsi meze nk'iy'abazungu wagize ngo Yesu ashimwe amen ngewe Imana irambwiye ngo imbaraga zawe ntabwo zari kuzamushobora kuko afite amashami ariko imbaraga ziyo wiringiye ziramushoboye yee izo zari ngingo z'ingenzi amakuru arambane saa sita na 45 munyemerere narimba kumbuye kandi buri wese musabiye umugisha uva ku Mana amen nshuti yanjye Imana inyeretse ngaho mukoma amashyi ariko munarebe hano Imana inyeretse hari imifatangwe nabonaga ari imifatangwe ni icyatsi kirandaranda kiba gifite amahwa mbonye icyo cyatsi umuntu yaraje agitega mu nzira wajaga gutambuka ugatinya ya mahwa ugerageje kubikora ku ngufu ya mahwa mbona atangiye kukujomba ashatse no kukwambura imyambaro wari wambaye ariko ngiye kubona mbona marayika araje icambera koze ateguye ya mahwa kabiri kuko imyenda yari yagucikiyeho akwambitse indi myenda arambwira ngo mumbwirire ngo mukuyeho icyambaro cyamushwanyagurikiyeho mwambitse umwambaro w'icubahiro mukomere Imana yacu amashi nejejwe no kubona mama Beni ariko se wowe mama Beni ngo ni impanga yanjye murabona tudasa noneho rero nahana sheriwe burayo nkumbu y'ubugari njya ku buryo iwabo murumva tutari inshuti noneho rero Beni we urumva twembi turi ibyamamare mu yandi magambo ni umuryango nisangamo Imana ibaha umugisha nejejwe no kuboneka mu iteraniro barimo Amen. Amen. Munyemerere rero kugira ngo ducunguze uburyo umwete dusome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa turasoma ibice 12 turasoma ku murongo wa 6 n'uwo murongo turasoma turamanuka gatoya twumve no ku murongo wa 7 n'uwa 8 tugere ku wa 10 byakozwe n'intumwa ibice 12 ku murongo wa 6 hari ijambo rivuze ngo Herodara yari bumusohore
araye ari bumusohore. Umusore iryo joro Petero arasinzira hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri, abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe karindwi. Nuko Mareka w'umwami Imana ahagararaho umuco waka mu nzu, Mareka koma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga, iminyururu imuva ku maboko iragwa. Mareka aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo, arongera amubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. Ku murongo wa cyenda aravuze ngo arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenye ibyo marayika akoze ko ari by'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icuma rijya mu murwa rurabikingurira ubwarwo, barasohoka banyura inzira imwe. Uwo mwanya marayika amusigaho. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Abambonye ho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umugore ufite umugabo n'abana bane. Ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka, ndi umukristo wo mu itorero rya DPR, hanyuma nkaba umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Imana iduhaze ibyiza. Hanyuma tugiye kuganira ku ijambo Imana ishize ku mutima. Maze iminsi mfite ubutumire bwanyu, nafashe umwanya wo gusenga. Aya magambo rero ni Imana yampaye, afite insanganyamatsiko igira iti dufite Imana idusubiza agaciro, kandi byashakaga kutwambura agaciro bigihari. Dufite Imana idusubiza agaciro. Kandi ibishaka kukwambura agaciro nabyo biba bigihari. Buriya insinzi iryo kamvuga aka kantu ukandike. Insinzi iryoha ari uko umwarimu uhanganye agihari. Iyo atari kukureba apfa yazi ko n'ubundi wari kuzatsindwa. Ariko iyo utsinze agihari atarapfa, ukabye n'insinzi ari kukureba, nibwo iryoha. Se muranyumvise? Herodeya yigeze atanga inama yosha agakobwa ke, arakabwira ngo nigasabe igihanga cya Yohana. Yohana baramuzana, igihanga baragikata. Herode arabatumva, ndakwemeje n'abandi bose barebereho, ntakagira uzongera kumenyera. Ariko Imana yokabyara. Buriya Imana niyicecetse ibiri gukora. Imana ivuga bike ariko igakora byinshi, kuko yo hari n'ibyo ikora itarabivuze. Buri Imana itandukanye n'umuntu. Umuntu akubwira ati narakubonye ndagukunda nzaguha miliyoni, hamara iminsi itatu akabona undi nawe akamukunda nakamwemerera miliyoni. Mwahora tumva rero burya nabyemeye ndi mu mwuka, ubu duhuye ndi mu mubiri, ngewe byigeze bimbaho. Kandi ubwo nari mvuze ngo ndihuta ndi gutegura ubukwe,
nagiye gusengera mu butayu ahantu yitwa ku kabari tuhagira ubuvumo bita ngo I Dubai ndi mwubwo buvumo ndabwirize yewe ntera makora asinda sarara umugabo twari turi kumwe baravuze ati rekeraho wasaraye nabyumvise nanje ndafashwa ntumwuka wera mugezeho arangira ambwira ati nshingiye ku makora asuteye nuko wasaraye bambwiye ko ufite ubukwe fanta zose z'ubukwe ntuzazigure navuze indimi nka 50 ti utereze ke ti pezi ke viva guye mbandatashe ubukwe busigaje iminsi ibiri naramuhamagaye ni muraho ati ko nari kukumenya urinde narisobanuye ndi wa wundi mwari muri mu butayu ni wateye amakora sakana sarara ndisobanura we ni jambo nabwirije ico genda ryibwe ndarivuga ati okay ni wajye wari ufite ubukwe ndi nyina hubwo ndibuna aracyari busigaje iminsi ibiri ati none arugira ngo ngire nte ndi nyina nti ni yagahunda ati ajya gahunda dufitanye niyi ndi ntiwavuze ngo fanta zose ati yo nabyemeye burya ndi mu mwuka ariko imana nicyo cyatumye ibwira kuro ngo abantu bamenyere kubwira abandi ngo tukuri inyuma waba ufite ubukwe kukubwira ati uzampamagare nkuri inyuma ibwira kuri ngo njyewe ntandukanye nabo njyewe nzakugenda imbere ahatarenganiye baranganize ndashimira imana nitugenda imbere ihangane n'ibitwiteze n'abantu impamvu bajya inyuma ihangane n'ibitwiteze bariruka Mani shimwe kwitugenda imbere abavuganye n'Imana ni muhumure mbatangarije ko ibyo abantu babasezeranije byo ntabihari hari kibyo Imana yavuze n'Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera n'Imana ikenyeruza abami igakenyeza abandi Imana fata uwo bajugunye ikamubwira ngo ninjye utoragura uwo bataye muracyari hano Imana yo kabyara ivuga bike igakora byinshi Herode yabwira abigishwa ati ndabemeje uyu se wo bateje Yesu abanyantege nk'iyo batuzi koko ko ari wo watunganyije inzira banyantege nk'abatari kose koko ubu Yesu yanagikora Yohana abandi batarakimukoze da igihanga baragiciye Herode yakijana ni fiyeri ariko mana akimanika ku kabati hejuru akarirabwa ati ndakwemeje umwami w'abami Yesu arangije gukora umurimo wari wamuzanye ku isi arabambwa arapfa amanuka ikuzimu Herode na Herodeya bari bamaze kumenya ko ubuzima bwa Yohana bwarangiye mwabyumvise Yesu ageze ikuzimu icya mbere yakoze ribano nguhanurire icya mbere yakoze yafashe Satani amwambura imfunguzo aramubwira ngo hari abo wakingiranye hari abo wakingiranye ntabwo nshaka ko urupfu rubishima hejuru perezo mfunguzo
ngo aragenda akingurira abera. Uwa mbere yakinguriye ninde? Ni Yohana. Azukana igihanga kizima. Yesu abwira Yohana ati tunyure mu murwa. Tunyure mu murwa aho bagikatiye. Tunyure Yerusalemu. Baguheruka igihanga kidahari. Baguheruka bari gushingura umubiri. Utagira umutwe. Yohana atari kozi wowe kubera iki watumye igihanga bagikata. Yesu ati buryo uzi ko nawe nta makuru wari ufite. Nubwo wambatije ukagira ute. Impamvu kiriya nemeye ko bagikata. Cari Pilate. Ndikumva mfashijwe. Cari Pilate. Cyatumye ushidikanyaho. Uratuma ngo mbese ni njyewe. Cyangwa utegereza undi. Hali bido tres. Nashatse kukwambura igituma ushidikanyaho. Yohana ati burya bwose. Herode ari kubyina insinzi. Uzi ibyo uzakora. Yesu ati humura. We yabyinye mbere y'insinzi. Ni we ugiye kubyina insinzi. Trela shobi trivimas. Yohana Timani mbabarire kuba narakwibajijeho. Bazanye imbugita ngo bakate. Namwe muvuga imbugita cyangwa n'inkota. Bazanye inkota ngo bakate. Nari nzi ngo wankuyeho amaboko. Naho kumbi wari ushaka ko havaho fotokopi. Ese ati ngwino aho wasebe yariho nje kugusebezurira. Mama Bernard afashijwe. Bahingutse Yerusalemu. Bantu bati bariya turi kubona ni bande? Ndati agashusho ka Yesu ndi kukamenya. Ariko se ko ndi kona undi usa na Yohana. Bandi bati mwe ko jamu rashinyagura. Igihanga ntikiyareya kwa Herodeya. Bantu bati ariko ko turi kubona. Abaruriya ni Yohana. Abandi batumva nyishinyagura. Yohana ashinguye hariya hepfo. Bashizeho na sima. Ubu bashizeho na makaro muheruka kera. Igihanga rero kiratatse bagisize na verine. Ni umutako. Undi muntu ati njyewe reka ngende ngere kwa Herodeya. Ngere no muri saro ndeba barirukanze. Herode dufite amatsiko. Ubu mu murwa abantu bose babuze igisubizo. Dukure mu rujijo. Herode ati mufite uruhe rujijo. Undi ati cya gihanga ndebera ko kiri ku kabati. Herode ati singikirana nagisize verine. Si cya Yohana ushaka. Undi ati nyine nico. Herode ati ngikiriye. Igihe Herode yari gutunga agatoki ati ngikiriye haboneka undi muntu aje ari kwiruka ati manura ko gatoki. Amakuru twayamenye. Burya ubitse fotokopi. Orojinali Yesu yari yarayibitse. Ndashimira Imana ko Herode ashobora fotokopi. Ntabwo munyumvise. Herode ni Herodeya. Bagarukira kuri fotokopi. Niyo mpamvu bavuga ngo ntuzabyara ukabyara impanga. Niyo mpamvu bavuga ngo uzasebera Kigali. Imana ikaguha, ikongera ikaguha. Haleluya, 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 haleluya. Nuko udashoboye fotokopi. Ngo waradepoje biranga ni fotokopi. Original Yesu ayihesha agaciro. Ngo wakore perime biranga ni fotokopi. Yesu afite original yawe. Ikimenyetso ni uko uzabibona. Abakiriye original yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yung
izahoraho ubwami bwawe uzahoraho nanjye nzibera mu mahema yawe ibihe bitashira nanjye nzibera amajwi menshi dusakuriza ngo ntituzagerayo satani akatwara k'ibihanga biciye mu nzira ariko mu rwanda mujya imbere ibihorano ziriho ugasaza we azaduhemba hari ikamba ry'abatsinze tuzambarayo babwira Herode bati manura fotokopi ntuzongere Yohana tambuka yambaye inkweto zivuga ngo ariko mara iyo wirutse ku munyamugisha upfa mbere ye nizo nkweto yari yambaye iyo wirutse ku munyamugisha upfa mbere ye mbabwira ikanzu yari yambaye gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika basakuje mu isoko kangasubiremo uratura oya kangasubiremo uratura gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika abasakuje mu isoko babwira Herode bati n'undi munsi abari baravuye kuri Yesu kuko Herode ya bari bazi kwica asabye kitarashoboka babona ko kw'igihanga kivu bati n'ukundi Yohana yanyuraga hano ari kuvuga Yesu neza Yohana yavuze neza Yesu ataramubona amaze no kumubona amuvuga neza kurushaho bati igihanga koko cyavaho babona kivuye aha bari baravuye kuri Kamboca bati niba na Yesu atagishobora gutabara Kamboca ngiye kwisubiraho ariko abo bose babonye Yohana mu murwa baravuze bati burya niyicecetse babwira Yohana baturi kwiyumva gute babwira Yohana baturi kwiyumva gute ati mureke ndirimba igitero kimwe ariko ma harimo ngo kwegeze mu gakiza kawe twa
nasanze ari cyo kigondera ubuzima murekeraho amasaragiye twasomye ijambo ry'Imana ariko nari mbakumbuye rega kandi ubwo ngo sakome ngiye ahandi nari mbakumbuye uyu ni umugabo n'ubundi witwa Herode yari amaze iminsi ari gutesha umutwe abitorero yica Yakobo mwene se wa Yohana ngo abonye ko anejeje Abayuda ashaka kwiyongeza uri hano ngo nguhanurire ibishaka kukwiyongeza Imana iravuze ngo stop ibyatwaye nyogokuru wa wagapfa kenyutse ibyatwaye babandi bose ngo byarishe ngo nawe bikwiyongeze akiri ubuhanuzi buvuze ngo stop ngo Herode bunanejeje Abayuda ashaka kwiyongeza ariko Herode ntiyamenya amakuru akora kudakoreka akora kuri Petero kandi uyu Petero yari yaravanze na Yesu umutungo aba bantu bari hano cyangwa bataje turahari yari yaravanze na Yesu umutungo abandi bose bari wa Yesu Petero ngo ni turi Kristo umwana wima Petero yarabwiye ngo ubundi twebwe twakuvaho tukajyaye wowe wambika bambaye ubusa uriza banyira pasiki indege ejo bundi nuri indege abantu bakanyandikira ngo bati ko abaye akana gato nanjye nkababwira nti ndi kuri regime kuri regime si uzinyamanjya nanjye nkaba nteretse amaso nyine nk'agakobwa kabonye fiance vuba nti Herode aravangirwa ahangara gukora kuwavanze na Yesu umutungo muri bimwe bikurokoye ibyatwaye abandi nuko wavanze umutungo na Yesu nawe bakagutanzemo igitambo bikemera nawe bakagutwara bakagushimuta bikemera ariko uri stop wavanze umutungo na Kristo muvuge ngo amen amen haleluya afata Petero kandi Petero ufite ubuhanuzi buvuze ngo kuri wowe niho nzubaka itorero n'amarembo y'ikuzimu yazikuka uzi ikintu kikurakoye ni ijambo ryahanubitse icyo ni cy'Abayuda barusha abandi twebwe tubitse ibyavuzwe baravuga baturapfa Imana ikavuga ngo rata imvi zizaba uruyenzi kiguhetse batuzamwara Imana iti gutese waramenyanye nuko izi kimwaro tukabyibuha nta mayoneze twariye mukire guca ture ko mukiri hano Imana ishimwe afata Petero abona biremeye Imana yemera ko Herode agukozaho intoki ariko ntabwo yemera kwa kuniga muranyumvise cyangwa mvuze ikinyaruhengeri Herode yagukozaho ibiganza ariko nta burenganzira afite bwo kukuniga Herode yategura inzandiko bakanazisinya ariko impapuro za Herode hari aho zitarenga murimbye aherutse kuri mbango mfite inyandiko nyinshi Suzu ibyo wambwiye murekeraho
murekera orgose amasara giye hariho nabandi bavuga butumwa amushira muri gereza ngafata n'abasirikare 16 aravuga tumva aba nibo barusha abandi kurakara cyane kuko Herode aherutse Yohana aherutse Petero aherutse gukuraho umuntu gutwi tugomba gushaka rero dukwiye gushaka barakare kuruta abandi ngo 16 bane barangije ngo bafata Petero bamushira hagati y'abarinzi babiri urumva ukuntu bari bamufitiye ubwoba nubwo Satani aturwanya atinya icyo Imana yatuvuzeho burya nawe azi ko umugabo twiringiye ashoboye byose erega mureke mbabwire aho turi kujya Satani ari kuvayo ibyiza turi gusanga azi ko byarangiye impamvu muhora mukubitana umutwe ntabwo muri mu cyerekezo kimwe ari kuvayo twebwe turi kujyayo abari kujyaho mukomere Imana amashyi ntiwongere gukuka umutima abantu batari mu cyerekezo kimwe akenshi bakubitana umutwe muranyumvise bamushira hagati y'abasirikare babiri bamubohesha n'iminyururu akajambo kandyoheye ngo kwari ukugira ngo bamwice butaraca kare butaraca neza saa sita zitaragera Imana rero yo idutabara ryari butaraca buja guca twatabawe buja guca twatabawe bukeye utari watabarwa igisebo ntiwagikira bucya bategereje naho weho wamaze gutabarwa bamushira hagati y'abasirikari bamubohesha iminyururu abitorero ngo barasenga amasengesho ni ikinyabiziga ntakumirwa ikintu cyose udashoboye uzagituma isengesho kamvuga akajambo karyoshe isengesho niryo ryonyine riviyora itegeko kangasubiremo isengesho niryo ryonyine riviyora itegeko kurwanya umuntu wasenze ntabwo wapfa kubishobora kuko amasengesho araza akarwana nawe we yicecekeye niyo mpamvu umuririmbyi arimbye ngo ni umwana muto nubwo atavuga mu cyongereza akaba azi gusenga ntabwo azagira ubwoba isengesho niryo ryonyine ritera Imana gukora no mu gihe kitari cyo gukora niryo ryonyine ryemerewe gukomanga buriya Imana ni umwami uhora akinze isengesho niryo rituma Imana ikingura abaje gusenga Imana ibaha umugisha uzarya baravuze kutazarya uzabyara baravuze kutazabyara basacu kurumva amasengesho sibe uwitwe Steri yabwiye bene wabo arababwira ngo nanjye ndiyambura umwambaro w'ubwamikazi nambara ibigunira kuko icyo nshaka ndakizi isengesho ryampinduriye izina
Esteri ntabwo yahoze yitwa Esteri, yitwaga Hadasa. Niryo zina ry'ababyeyi be. Amaze gutungwa inkoni na Hasuwerusi. Hasuwerusi niwe wamuteye imitomo. Burya imitomo ntabwo ijeje ubundi. Ntabwo ari ya none gusa yahozeho. Hari abantu nabwiye ndi kuva Dubai bwa mbere umutware yarampamagaye. Ngo Sheri, nanje nti shu. Muragera hano ryari? Ngo turagera gute? Burasa ubwo ndimo bangahe? Ntabwo muri gufashwa kadusoza. Muragera hano rya turi bangahe se? Hasuwerusi rero niwe wise Esteri Esther. Kubera iki? Yaramunezerewe amaze kumutunga inkoni. Avuga ngo kubera ko ubaye umugore w'umwami ukwiye guhindurirwa amazina. Tuzongera kwitwa Hadasa ahubwo wiswe Esteri. Bisobanura ngo inyenyeri. Mukomere Imana yacu amasha. Muri hano cyangwa twatashe? Haleluya. Abitorero bati turabizi twebwe nta yindi ruswa ni ugushora amavi. Ngo bashora amavi. Isengesho riragenda rirakomanga rigera ku Mana. Ibwira Imana riti Petero, wa wundi wavuze Yesu neza ari muri gereza kandi Herode yarahiye, dore yishe Yakobo. Ageze kuri Petero ako kanya. Twasomye ngo marayika w'umwami Imana. Abahanga bavuga ko aho uzasanga marayika usomye ngo marayika w'umwami Imana ni Yesu. Araza. Icyiza ntabwo anyura mu muryango. Abanzi bawe baba bamureba. Ntanyura mu idirisha abaturanye bamubona. Siko mutanyumvise. Muzakurikirana amakuru ya Yeriko. Ijya kuriduka ntabwo yahereye hejuru. Barazengurukaga bakabona nta n'ibuye riri kuvaho. Batari twasaze turi bazima. Abari hakurya bati dore b'Abisiraheli basaze. Kuko Yeriko ngo hejuru yari imenye dare. Hejuru hari hatuye abantu. Niho barahabu bari batuye. Abari hakurya batari ko bazi imbaraga za Yeriko cyangwa bari gukina. Ariko ngo ku munsi wa karindwi. Nta mututu ucitse, mututu murawuzi. Très la joie trivenance. Kumbi Imana yabihereye muri fondasiyo. Ibimeze nka Yeriko biri imbere ya buri wese. Akira ubuhanuzi buvuze ngo uri kubibona Imana yabinyujije yabihereye muri fondasiyo. Marayika umwami Imana araza. Icya mbere yakoze muri gereza haba harimo umwijima, nta dirisha, haba hafunganye. Afata umwijima arawubika, abikura umuco. Avuga ngo kandi uyu muco ni uwa Petero nje gutabara gusa. Wa mwijima awujugunyira abarinzi muri hano cyangwa afata ibitutsi. Petero yari gusinzira. Nibyo bita urabigumwe byose arabikusanya arangije abitwerera abarinzi. Narangize ngo mbanure ngo abanzi bacu Imana ibatwerera ibitutsi kugeza ubwo turi butabarirwe. Iyo basinziriye batungurwa no kudusanga aho batari bazi ko tuzajya.
nibasinzire ubyare nibasinzire wubaka ariko nibasinzire marayika agirana na Petero ikiganiro aramubwira ati hari ibitotsi gifite Petero ati rwose habe n'agake marayika arangije ariko mana aravuga ati sindavugana nawe uboshe ikiza cya marayika ntavugana natwe tuboshe uboshe se wakwakira gute abari bariho ingoyi mwakira ubuhanuzi buvuze ngo murabohowe uboshe ntabwo wakwakira niyo mpamvu umuntu ariko akubwira ngo nzakorera iki bikarangira atagikoze ariko akira ubuhanuzi mpawe n'imana buvuze ngo urabo marayika areba nabi iminyururu ati iminyururu ihita yibwiriza ntaho uzasanga ngo marayika yafashe saya meto yayirebye nabi iminyururu iribwiriza iravuga ati uyu ntabwo ariho nkwiye guhambira aya maboko yakoreye imana yarasirimbye amaboko yatanze ica cumi yambitse abakozi b'imana aya ntabwo ari ayo kujaho iminyururu intambara umwanzi yari ateguye imbere yawe papa wowe intambara satani yari ateguye zari zizagira n'ingaruka mbi ku rugo rwawe ukanyuzwa ku mbuga nkoranyambaga ariko imana iravuze ngo ica mbere ikurindiye ubuhamya ntabwo uzatakaza ubuhamya utari wapfa kabiri ikibazo wari waraburiye igisubizo imana itanze igisubizo gatatu imana iguhaye inzu nziza muri uyu mugi ititaye aho utuye muri hano noneho rero mama mushumba haleluya mu buhumekero bwawe mbonye marayika ari gukoramo imyanda ngo nibi byari kuzamuteza ikibazo ngo nibi ngo nibi imana irambwira ngo mumbwire ngo ntabwo azicwa n'uburwayi bwo mu myanya y'ubuhumeke hanyuma marayika ngo abwira Petero ngo ifubike icyiza cya marayika abanza kukumara imbeho watejwe n'iminsi gatatu aramubwira ngo inkweto zawe muri gereza nta muntu uba wambaye inkweto ariko marayika yarazihamagaye amwambikira inkweto muri gereza bivuze ngo aho wamburiwe agaciro ni naho Imana ikaguhe uwo ijambo mana ararikira I'm not afraid of the dark.
barara mu kiraro nzanira amazi narasenze oshe bi byose imana arabitubwiraga imodoka zaratambukaga turi abana ngo ducupa none bakaduha uducupa hasigaye mwa macandwe hajya namwe niko muvugara tukiranguza ngabazungu baduhaye amazi none ubari kuyanzanira ku ruhimbi nimune kandi imbere y'umuhuye na mesiya Imana irambwiye ngo ititaye ku biguzi bagushukisha iguhaye ubuzima buruta ubwo bakubwira ko bagira ico bakumarira barangiza bakakubesha ugiye hanze bidatewe n'imiryango bidatewe n'amashuri bitewe no kubaha Imana no kuyikorera udahaza niko Imana ivuze eka dusoze noneho rat ewe izo zari ngingo zingenzi amakuru arambe na isa 45 noneho rero marayika abwira Petero ati ngaho nkurikira ngo banyura ku barinzi ba mbere basanga ingonera zageze mu matwi bageze ku ba kabiri basanga ingonera zigeze hano Petero ati baba niguzi ko barangiye Petero ati baba tipe banaze Singa kandi ukanagiye usenga ntabwo ajya unyura murekera aho hari ibyo yakubwiye ucumbuye hari n'ibyo dusoze ipso yavuze byose isasora bagize ku barinzi ba kabiri basanga barasinziriye ko niko basinzira ukagera aho utari uzi kuzagera sinzira ugatungurwa n'igitangaza utari witeze ko niko basinzira umuntu mudahuje uruha akagukunda umuntu utarakubona akavuga ngo narakumvise ndagukunda haleluya umuntu utaguteze kuzamukorera ubuyede akicara akavuga ngo nkwiye kukugurira imodoka uko niko Imana ibigenza abanzi bacu basinziriye tumenyere ko hari abahabwa imodoka bavuye gukora ibyaha ari kugasenga umuntu akagutekerezaho
kagutekerezaho ni muhumure ibyo itaraguha irabigutwaje icanejeje ngo bageze ku rugi rujya mu murwa soma muje mukunda gusoma bibiliya ni igitabo kiryoshye ubwarwo rudafite amaso rudafite amatwi rutari mwana wabo rutareba kuri taye utaterekera amaso utatera imito ngo rubabonye ndebera mugenzi mu maso umumbwire ngo Imana twakurikishoboye byose mubyeyi bibiliya bavuga ko uru rugi rwakingurwaga n'abagabo 3,000 abarukingaga si nabo barukinguraga abahanga bavuga kandi ngo uru rugi rwari rufitanye isano na rwa rundi Imana yabwiye ko yaramubwiye ngo kure ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kangahe iramubwira ngo ntugire ubwo amarembo yawe nirishake riba ariryo gucuruza inyanya ntamurozi uriraga iyo ryafunguwe abatanu nimukomere imana amashyi ngo rurabikingurira marayika mugejeje hanze petero we ngo marayika musizaho petero agarura ubwenge ati ni ukuri nanzi ngo ni inzozi uko niko dutabarwa kwariko nibyo cyangwa ukinosha abantu ejo bundi baje kunyakira ku kibuga cy'indege nabwe nishingiye mu ndege nayo nicayemo ko nayo niciye muri VIP narababwiye numva rero ntabwo nanejejwe na VIP ahubwo nunamye ndavuga ni Yesu wanciye iki ndababwira nti maze rero mureke mbabwire nzaharanira icyatuma Imana yacu iticuza nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bita ngo yerekeza aho bene wabo bari gusengera niba hari umugabo wa mwayi n'uwitwa Herode ngo bwari buce ari bumwice n'itangazo ryatambutse bwarakeye vuga ngo idutabaye butaraca idutabaye izindutse bwarakeye Herode ati muje kumundebera abatumye bageze ku rugi basanga baraza bati bosi ihangane ntawe uzapfata mwaye byagenze gute bati uzi ko natwe tubyibutse wahangaye udahangarwa petero yagendanye n'umugabo uzirikana umugabo ushwanyura impapuro bazanditse bagihari umugabo kunyuza mu rupfu urupfu rugahunga umugabo ufite none akagira nejo mwakire neza ijambo ry'Imana dufite Imana idusubiza agaciro ibyo kutwambura agaciro bigihari shoje mvuga ngo ubwoba ni bushiri Yehova ngo umutungo na Yesu azagutabarira aho abantu batari bazi kuzatabarirwa haguruka dusenge umwanditsi yaranditse ngo dufite amakuba tugose impande ariko uwo twiringiye aremereye kuruta amakuba haleluya kugira ngo uzacika amakuba vanga umutungo nawe kuko nabibabwiye nge nabonye hano ni ukuri muhavuye mwimukiye iwanyu uru rusengero rugiye kubakwa mu gihe gito
nabonye Yorodani muri kubatiza inyuma hari undi muvuga butumwa Imana ibahe umugisha zamura ibiganza ngufashe gusenga amakuba yuturanye nayo munari kurebana ariko umwiringiye aremeye kuyarusha turagushimiye mana yacu twagize umugisha wo kumenyana nawe ndibyirangiraho uradutoranya urangije uravuga ngo turi abana bawe nuhabwe icubahiro turagushimiye ko tumaze ubwoba nubwo amakuba hari ba Herode barahari ibise n'aba Herode birahari ariko tunejejwe nuko ufite imbaraga zidusanga mu gihome zititaye kuba dukikije ukadusohoramo umuntu wese twabanye akugiriye icizere Imana imbwiye ko buri wese imuteruriye aharemereye itutabaye sindutse buri wese mbonye nakira urupapuro uru rupapuro mbona rwanditseho amagambo meza numva ijwi ry'Imana yambwiye ngo aya ni amagambo atesha agaciro ayo abantu bari baranditse tugukomeye mu mashyi twakiriye uburinzi bwawe cyane kutumaza ubwoba ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen.